Se kuboneza urubyaro ni icyaha. Kuboneza urubyaro kuri uburyo kwinshi aho kumenya kwanjye kugeze. Imana irema umugore yamuremye afite icyo twita secret. Ubwo aho niho kugeza kwanjye kumenya kwanjye kugeze amurema afite secret afite kwezi nyine ku mugore. Imana ntiyatuma aba mu minsi y'uburumbuke kuva ku itariki ya mbere kugeza ku itariki ya 30. Ibyo njyewe binyemeza ko Imana yabonaga ko ihaye umuntu ubwenge bwo kuzagira uruhare mu mubare w'abana abyara. Yesu ashimwe cyane. Uyu mudamu uyu yamenye Imana yamubwiye ko tuzabana hashira imyaka 6 tutarahura. Anzi atarabimbwiye. Uko nari nteye icyo gihe iyo yibesha akabimbwira byari guhita byanga. Twabanye mu mwaka wa 7 abibitse acecetse ntacyo yigeza mbwira. Duhurira ku ruhimbi aho badutumiye twese tukigisha Imana yaramubwiye ko ari nge mugabo we. Njyewe najyaga ndota nyine ngiye gusaba no gukwa ariko ntazi umukobwa uwo ari we. Icyakora nkajya mbona nk'amanoni ntoke. Urugo rwakigwa mu bice 3 umwuka, ubugingo n'umubiri. Iyo tuvuze rero ko kugira amafaranga uhita urambagiza tuba tuje mu mubiri gusa. Amafaranga kuyagira ni byiza kurambagiza uzi inshingano zawe nk'umugabo mu rugo, ariko nanone tekereza mu bugingo hari mwiki, mu mwuka hari mwiki. Niwakira urugo mu gice kimwe gusa cy'umubiri nugerayo bizagucanga. Ibyo bice byombi bigomba kuba birimo ibikwiriye bizatuma wubaka urugo rwiza. Kubera ko amafaranga gusa ntiyubaka, amafaranga agomba kuba aherekejwe n'urukundo. Reka mvuge nda nk'utuntu tubiri mu gice cyitwa ubugingo. Mu bugingo harimo ubwenge, kamere, amahitamo n'amarangamutima. Ibikomere bitavuwe bizatuma ukoresha amafaranga mu kwikunda. Ubwenge butamurikiwe buzatuma uhisha konti umugore wawe cyangwa bukubwire kubikora mu bundi buryo butari bwiza. Ni byiza ko ugo rugo rwakigwa mu bice 3 buri gice cyose kiba cubatse neza. Murakoze. Tamo uwo kubana rero pasiteri akunze kutwigisha ko umuntu abanza akaba yubatse kuri Kristo Yesu, wowe ubwawe ukaba nawe hari ahantu uhagaze ufite Yesu, ingeso zawe zishingiye kuri Kristo Yesu, mbega nawe urimo kubakwa, urufatiro rwawe ruri kuri Kristo Yesu. Gushishikariza abantu kwikunda si ukwimakaza umuco wa selfishness. Murakoze. Icyo ni cyo kibazo cya mbere. Cya kabiri, ese kuboneza urubyaro ni icyaha? Cya gatatu, wenda tuzajya tugenda dufata. Igihe ufite ikintu kikubangamiye kuri mugenzi wawe ariko ukabaza uzi ko igihe cyose mukivuzeho kitamushimisha, wakora iki? Wasenga ukabyakira cyangwa ugahinduka? Reka tube turekeraho kuri ibyo 3. Basaba Pastor Franz atangira, twese turakurikirana. Murakoze. Reka nsubize icya mbere. Gushishikariza abantu kwikunda ntibyatera kwimakaza umuco wa selfishness. Nuko ikinyarwanda ari igikene byose bikitiranwa, ari ukwikunda nyine ko kuba selfish, utakwita ku bandi, utagirira abandi neza, ariko hari ugukunda uyu muntu kumugirira neza, kumwitaho, ndetse bikenewe cyane cyane ku muntu uri muri rwa rugo ruhengamye. Reka bariko mvuga, kuko ubundi hari ibyiza bimbwirwa, hari ibyiza bikubwirwa bivuye muri mugenzi wawe. Ni nayo mpamvu Imana yavuze ko atari byiza ku muntu aba wenyine. Rwose iyo gishyigikira mu rukundo, mu marangamutima, mu kugirwa neza, irafasha pe. Sinzi kugira n'iki gisimbura, ariko kenshi za ngo zihengamye ahantu hari ibibazo, akenshi iyo umuntu ataragira ubwo buzima bugukunda, birangira nawe wiyanze, ukanga uyu muntu. Nicyo ndimo kuvuga, ukamwanga, ntumukoreshe siporo, ntumwiteho,
ntumwambike neza mbese ntumukarabye kandi wari ubishoboye ibintu bimwe ufitiye ubushobozi ntibikunde njyantanga urugero rw'umudamu umwe twabanaga mu nzu z'Imana hano tandukanye wambwiye icyo gihe tuganira yari amaze imyaka simbyibuka neza nimba ari 5 n'6 atireba mu ndorerwamo yari umugore mwiza ku isura size kwa kundi biba bimeze neza size nziza mu maso heza rwose kandi yari umukore ukora ufite umurimo ukomeye yari umukadere ahantu meze neza pe ariko yari amaze iyo myaka atireba urabizi ko n'abagore dukunda kwireba mu ndorerwamo atireba mu ndorerwamo yarakase umusatsi atari kubikunda atari kindi ahubwo ko yashakaga guporomora amazi mu mutwe akageza ku birenge agasiga icyo yisize akagenda kuko umugabo yaramubwiraga ngo uri mubi nta bwenge ugira ariko umuntu atanga icyo afite yatara atarungwa n'Imana kwa kundi twavugaga akagira ibikomere byinshi nawe arashenjagurika ntugira ubwenge nta cyumaze mpora nicuza icyatumye gushaka ibyo bintu burya ushobora kubyumva ukwezi kumwe kwihangana wabyumva abiri ariko kubyumva umwaka umwe ibiri tatu n'itanu udafite ubusabane bwawe n'Imana ngo bwongere bukubake nawe wibwira ibyiza umwami akubwira erega ijambo ry'Imana ratubwira muri Zaburi 139 ngo yaturemye mu buryo bwiza butangaje buteye ubwoba uri ikiremwa gitangaje ni ukuri bitandukanye no kwa kwikunda kugirira abandi nabi ndumva ngerageje kuvuga urakoze icya kabiri cyavugaga ko ese kuboneza urubyaro ni icyaha ikibazo kubyara impaka kuruta kubyara ibisubizo kuboneza urubyaro ni icyaha kuboneza urubyaro kuri uburyo kwinshi aho kumenya kwanjye kugeze imana irema umugore yamuremye afite icyo twita sikre ubwo aho niho kugeza kwanjye kumenya kwanjye kugeze amurema afite sikre afite kwezi nyine ku mugore imana ntiyatuma aba mu minsi y'uburumbuke kuva ku itariki ya mbere kugeza ku itariki ya 30 ibyo njyewe binyemeza ko imana yabonaga ko ihaye umuntu ubwenge bwo kuzagira uruhare mu mubare w'abana abyara yesu ashimwe cyane iyo bitaba ibyo kuva ku itariki ya mbere kugeza kuri 30 wari kuba usamusama ahasigaye rero nshyireho akadomo reka nshyireho akadomo ariko reka mvuge n'ibyo ku muntu utemera kuvurwa no kwa muganga umuntu utajya ujya kwa muganga murabizi ko minsi yashize habaye inkingo za korona hari abatarazifashe bumvaga ari ibya shitani hari umuntu utajya ujya wivuza hari umuntu utajya unywa parasetamoro yarwaye malariya akizwa n'ubuntu bw'imana n'umuntu utajya yivuza namba muri make ntiyemera ubwo bwenge bw'imana buri muri siyanse ntabwemera uwo muntu namubwira ngo niringaniza urubyaro nigira gute naryo wiryemera kuko afite ubundi buzima mu mugenga ariko ndashaka kukubaza wowe ujya kwa muganga wowe wikingiza wowe ibyaye abantu ugakingiza wowe utwite ukingiza wowe wemera ko umuti wa malariya ubaho ndashaka kukubaza ubwo wemera ibyo gufata sikire yawe ikaba itari ku murongo ukaba utabasha kubikora cyangwa ukaba ubana n'umugabo w'umupagani kuko urubyaro ni urwa mwembi ukaba ubana n'umugabo w'umusinzi utazamenya kwifata muri ya minsi y'uburumbuke ubwo ikiba cyiza ni ikihe ni uko wasama bakagukorera sezariyene bakagukorera sezariyene ukarinda ubyeze abana 9 ngemba numva harimo kubura ubwenge hari ikitakorwa hari ibintu sinkimenya ibintu by'ubuganga cyane ariko hari ikintu nzi cyitwa pilule de lendemain ni ukuvuga ngo ni ikinini ufata ukeka ko wasamye nemera ko haba habayeho icyo twita wenda nidation igi ryabaye umuntu yabayeho umuntu wubaha imana ntabwo yakora ibyo ntabwo yajya kukuramo igi ryabaye ariko reka nkubwire kwibwira ko iyo wanyweye ikinini uba wishe ni uko uba utakurikiranye ngo umenye uko siyanse ikora kubera ko nta gi ryabaye none si ugiye mu mihango uba wishe ntabwo uba wishe hanyuma kubera ko hari indi myumvire itandukanye ni iyi ngiyi ngiye mvuga ngira inama abantu mu buryo butandukanye ganira n'uwo mwashakanye si ngombwa ngo ibi ngibi nkubwiye ubimire bunguri ariko urubyaro ni urw'abantu babiri kuko akenshi usanga iki kibazo gifitwe n'umugore wenyine hanyuma bikazanagira bibyaye impagarara n'induru mu rugo urubyaro ni urw'abantu babiri ni umugore n'umugabo uko uyu nguyu azakemura iki kibazo si ko uyu nguyu azagikemura nimuganire wibigire ibyawe ngo usigare mu ndura nyinshi ntabwo ntekereza ko imana ari imana y'akajagari n'induru nyinshi no gutuma izina ryayo ritukwa ko tutagira ubwenge simvuga ubwenge bubi ubwenge bubi ni ukwabwo
rero ubwo wahitamo kubara kuko Imana yaguhaye kudasama kuva ku itariki ya mbere kugeza 30 niba uri umuntu usanzwe wivuza wemera ubuvuzi ibinini ubwo n'ubundi usanzwe ubifata n'ubundi bifate n'ibindi n'ibindi kandi cyera bo pastor neye uye ku karere icyari cya gatatu aho igihe ufite ikintu kikubangamiye kuri mugenzi wawe ariko ukaba uziko igihe cyose mukivuzeho kitamushimisha wakora iki wasenguka byakira cyangwa yahinduka nabonye hari uburyo bwo kuvuga hari igihe umuntu avugana ubugwaneza hari n'igihe avugana ubushinzi n'ubushizi bw'isoni kandi uko byakirwa biba bitandukanye iyo mugenzi wawe rero afite ingeso utemera kuyivuga ntabwo wareka kuyivuga ariko nanone ni ukumenya ngo ese urayivuga gute ese uri kuvugana ikinyabufura uri kuvugana urukundo uri kumubwira nkaho ari umuntu wifuriza ibyiza kuko hari igihe umuntu avuga nabi uwumva nawe akabyakira nabi ndetse akaba yanafata n'icyemezo ko atazahinduka rwose akurikije uko abona ubivuga kubivuga rero ntago ari bibi ahubwo ni byiza kwiga uburyo bwo kubivuga noneho iyo ubona bidahinduka nanone ntabwo bimuhozaho umuhoza ku rutoto umusubiriramo yuko ibyo bintu utabikunda kuko aba yarabyumvise kandi ababyiyiziho kuko uba warabimubwiye hari urugero rwiza twabonye hano mu buhamya bwa pasiteri na madamu buriya madamu yarabibonaga byinshi atemera ariko njye namwigiyeho ikintu cyo gusenga no gutuza numva rero uyibonye iyo ngeso ukabona ntihinduka tuza usenge ujye unabisubiramo yenda rimwe na rimwe ariko nanone mu bugwaneza no mu kinyabufura wubashye umuntu hari igihe kigera Imana ikabafasha bigahinduka nk'uko twabyumvise hano Yesu abaho umugisha ibibazo dufite ni byinshi buriya tuza kwihangana nihatagira ibizasubizwa ariko reka mfata ibindi bibazo nka bitanu mwakoze abigisha batubwira ko abakobwa dukwiriye kwicara abazadushaka bakadusanga Adamu yamenye Eva si Eva wamumenye mbese tujyana nabyo icyo ni icyambere tujyane nabyo hanyuma icya kabiri ese divorce igihe cyose ni icyaha icyo ni icya kabiri mwiriwe neza njye ni umusore mfite ikibazo sometimes njya nibaza umuntu arambagiza uwo bazabana ari uko afite amafaranga ku buryo any time yahita akora mariage icyo ni icya gatatu ese ko mwatugira inama yo kwihangana no mu gihe bagukubita ese iyo habaye amakimbirane yavamo no kwicana naho wakomeza ugaceceka murakoze reka dufate ibyo Pastor Desire rwose byinshi biramureba murakoze cyane ku bakobwa kubwira mugenzi wawe ko umukunda ntabwo biri mu muco wa Bibiliya ntabwo biri mu muco wacu sinzi ahantu umuntu yabishira icyakora uzamwerera imbuto gusa ndo mugerageze abivuze mu mwuka uzaca amarenga ariko nta mukobwa mu muco wacu nta mukobwa urambagiza no mu Bisirayeli ntabwo umukobwa ariwe yarambagiza uzamwerera imbuto ibindi bizagenda biza hamwe no gusenga uyu mudamu uyu yamenye Imana yamubwiye ko tuzabana hashira imyaka 6 tutarahura anzi atarabimbwiye uko nari nteye icyo gihe iyo yibesha akabimbwira byari guhita byanga twabanye mu mwaka wa 7 abibitse acecetse ntacyo yigeza mbwira duhurira ku ruhimbi aho badutumiye twese tukigisha Imana yaramubwiye ko ari nge mugabo ngiye najyaga ndota nyine ngiye gusaba no gukwa ariko ntazi umukobwa uwo ari we icyakora nkajya mbona nk'amanoni ntoke yaravunitse cyane imyaka 7
n'urugero rwiza rwo kubika ibanga. Nubwo Imana yaba ari babikubwiye, gerageza ukore ku buryo bitazakugora cyane wageze mu rugo. Hanyuma divorce ni icyaha. Ni mbi gusa, ni mbi ntikabeho. Iki kibazo iyo umuntu abajije gutya ngo divorce ni icyaha, abahishemo ibintu igihumbi. Uzashaka umushumba wawe mu biganire, cyangwa ushaka umukansara, cyangwa ushaka umuntu w'inshuti yawe magara mu biganireho. Reka ngihinire aha, divorce ni mbi gusa. Icyakora nakijyanisha n'icyo mwene data ikindi babajije ngo ko bavuze ngo umuntu yihangana kubitwa kugeza ubwo azapfa. Oya, niba bijemo gukubitwa bikaza nk'umwo kwica, ushobora guhungisha umubiri ugaha mugenzi uwo mwanya wo kwitekerezaho, kuko nupfa uwo muntu utinyuka kukwica ntazakurerera abana. Ushobora kujya ku ruhande ukarera abana, ariko sinakubwira ngo tegereza abazakureho ijosi, ntabwo ari byo. Ariko nanone gerageza umagisimize kwihangana gushoboka, byaba ari byiza kurutaho. Ibindi barabisubiza. Hari umusore wari wavuze ngo mwiriwe neza, ni umusore ufite ikibazo sometimes njya nibaza umuntu arambagiza uwo bazabana ari uko afite amafaranga, ku buryo anytime yahita akora mariage. Murakoze. Urugo rwakirwa mu bice bitatu: umwuka, ubugingo n'umubiri. Iyo tuvuze rero ko kugira amafaranga uhita urambagiza, tuba tuje mu mubiri gusa. Amafaranga kuyagira ni byiza kurambagiza uzi inshingano zawe nk'umugabo mu rugo, ariko nanone tekereza mu bugingo hari mwiki, mu mwuka hari mwiki. Niwakira urugo mu gice kimwe gusa cy'umubiri, nugerayo bizagucanga. Ibyo bice byombi bigomba kuba birimo ibikwiriye bizatuma wubaka urugo rwiza. Kubera ko amafaranga gusa ntiyubaka, amafaranga agomba kuba aherekejwe n'urukundo. Reka mvuge nda nk'utuntu tubiri mu gice cyitwa ubugingo. Mu bugingo harimo ubwenge, kamere, amahitamo n'amarangamutima. Ibikomere bitavuwe bizatuma ukoresha amafaranga mu kwikunda. Ubwenge butamurikiwe buzatuma uhisha konti umugore wawe, cyangwa bukubwire kubikora mu bundi buryo butari bwiza. Ni byiza ko urwo rugo rwakirwa mu bice bitatu, buri gice cyose kiba cyubatse neza. Murakoze. Wow, amashya. Ibibazo bibiri bikurikira ni ibya Pastor Ostance avuga ngo Imana ibahe umugisha. Ndasaba Pastor atubwire ku kintu cyamenyekanisha cya mbere, uwakijijwe by'ukuri n'uri mu buyobe bw'agakiza. Icyo ni ikibazo cya mbere. Nanone kuri Pastor, ni ibihe bintu byakwereka ko udafite balance muri life mbere y'uko ushaka? Ese byakubuza gushaka ukita kubanza kubikosora? Iyo ni ibya Pastor Ostance. Ndasaba Pastor Desire amfashe. Wakijijwe by'ukuri, cyabazaga ngo wabwirwa n'icyo umuntu wakijijwe by'ukuri? By'ukuri cyangwa uri mu buyobe bw'agakiza. Ibyo bintu ntibigaragarara. Imana ifashe. Ndebe ikintu cyoroshye, ibintu birimo ubusabane n'Imana, ibintu Imana isaba ntabwo biza bivuguruza ubwenge bw'umuntu ngo bize bihabanye. Imana ntivuguruza. Imana yaremye umuntu ari umuntu ufite ubwenge no gutekereza. Ntago iyo bigiye mu mwuka, biriya bintu rimwe na rimwe tubeshyera umwuka wera, ntabwo simvuga ibyo bitangaza n'ibimenyetso, ibitangaza n'ibimenyetso iteka birenga ubwenge bwacu. Nyine niyo mpamvu byitwa ibitangaza. Ariko mu madesiziyo dufata muri lifestyle yacu, ibintu bivuguruza ubwenge, bivuguruza ubwenge bw'imigenzereze, inshuro nyinshi biba ari ubuyobe. Tuvuge umuntu arakubwiye ngo Imana igusabye ngo gukora amasengesho y'iminsi 300. Ibyo bintu ntabwo Imana yabivuga.
ishobora gusaba nka kuri ya papa yatubwiye ni iminsi itatu buri cyumweru ariko Imana irabizi ko wambaye umubiri utagomba kurwara igifu kandi ugomba gukorera Imana mu mubiri igihe kirekire kuko abantu badafite umubiri ntabwo bafite kuba hano ku isi rero igipimo cyoroshye nuko umuntu wakijijwe ibyemezo n'ibigenga ubuzima bwe iteka biba bihuye n'ibintu birimo inama nzima ibintu n'umupagani wabimubwira akumva n'ibizima sibyo ako ni koroshye kuko hari kandi kavuga ngo tuzabamenyera ku mbuto zabo ariko ni ibintu biri ku murongo kuko Imana rimwe na rimwe turayibeshyera ntabwo Imana ishobora kunsaba icyemezo cyateza impagarara umugabo wanjye nubwo yaba ari umupagani Imana ifite ubwenge bujera ibyo bintu byose rero kiroroshye ndibaza ko icyo kintu cyatwakwita ubuyobe iteka ku muntu ufite ubwenge bwavuguruwe n'ijambo ry'Imana ku muntu ubona n'ubundi afite kuko ari igihe tuba tutangira urugendo rw'agakiza tutabizi neza ariko ubonye umuntu usanga umuntu ufite ubwenge bw'imigenzereze umuntu ubona afite ubuzima bujya ku murongo ukakimubwira ukabona arashishwe niko mu Kinyarwanda babyita ukabona bimuteye impungenge icyo kintu ntabwo kivuye ku Mana Pastor Desire araza kumfasha ikindi cyavuga ngo cyarya ngo niba ibintu byakwereka ko udafite balance muri life mbere yuko ushaka ese byakubuza gushaka ukita kubanza kubikosora wabonye ugushaka wagenda da Pastor Desire yigeze kuvuga Pastor Desire yavuze ko nta muntu uri produit fini nta muntu urangiye erego Imana iracyatwubaka singiye kuzuza imyaka 33 mu rushako ariko iracyanyubaka umugabo wanjye ahagaze ngaho akavuga amafuti yanjye kandi mubona ko numvuga butumwa rwose wagerageje ariko ahagaze aha yayabona nta muntu rero uri produit fini gusa nibaza ko uruhare rwacu no kwemera umwuka wera agakora umurimo muri twebwe natwe tukemera banza wirebe no kubana muri ghetto na mugenzi wawe byarakunaniye ntakora kuri kamabiri yawe ntakora ku gitenge ntakora kwese mbese yabikoze wumva upfuye ibyo rero babikwereka ko uri umuntu utoroshye kubana nawe mu kazi uratubwira ngo abantu bose ngo barakwanga mbese ngubwo team wenda reka ntabwo urugero muri Rwanda Revenue y'abantu 33 mukorana ngo bose barakwanga burya bose ntibakwanga ninde ufite ikibazo rero umuntu aremera akibwiza ukuri akireba muri miriwari akareba utuntu tudatunganye kuko urugo ni ahantu mwegerana cyane ku buryo ibintu byose bikocamye byo muri wowe bivayo bikagaragara rero ni byiza kwemera Imana ikadukoramo umurimo muri twebwe cyane cyane mu bugingo biriya bice biriya Pastor Desire akunda kuvuga kuko niho handuranya niho ha uzi ko umuntu burya ushobora no kumukunda cyane cyane kumukunda akazi ariko ntakundike agasigara ahagaze nkihora ishinze kubera ibikomere n'imibabaro n'ibyaha n'ibintu byinshi rero tubanze twibwiriza ukuri uri umuntu urakara vuba uri umuntu agashiha karabanguka uri umuntu ibyo bintu byose icyo umwuka wera bari mwiza arabidukiza ariko ntabwo numva ngo umuntu yankunze ngo ndategereza mbanze ntungane ntungane guteze ndagenda nyine dukomeze dutunganane Imana idutabarira hamwe amen amashi mumfashe kabisa ibibazo ndatekereza ko bikiri byinshi ariko hari abagiye babaza ibyenda gusa reka ngira ibyo nsimbuka mwihangane niba hari ibyo ndareba ibyenda gusa hari uwavuze ngo mwakoze kunyigisha kubw'inyigisho nziza za kapu nabazaga nk'urubyiruko rwifuza gushinga urugo no guhitamo uwo kubana nawe mwatugira iyihe nama icyo ni ikibazo cya mbere hanyuma hari uwabajije ngo Pastor Hortense turifuza kubona n'umugabo wawe niba hari babyumvise Pastor hanyuma mu rugo umwe ashaka kuringaniza urubyaro undi akabirwanya balance yakorwa ite ubwo reka mbende cyaho ngaho kugira ngo turebe ukuntu twajye tubisubiza mu magambo magufi kugira ngo turebe uko twakwihuta ndacyafite nka 60 umugabo wanjye ntawo hari yaba hari kamwe mutwari kuba twicaranye hariya naho hari ikintu umugabo wanjye ntabwo ari umuvuga butumwa nagahora ku gatuti nandwo ari umuntu uri public njyewe nyine ndi public ndi bose babireba ariko iyo yabonetse twabijyanamo atabonetse ndaza wese murakoze kugirwa inama kubenda gushaka ari cyo bari babaje aho ngaho guhitamo uwo kubana rero Pasteri akunze kutwigisha ko umuntu abanza akaba yubatse kuri Kristo Yesu wowe ubwawe ukaba nawe hari ahantu uhagaze ufite Yesu ingeso zawe zishingiye kuri Kristo Yesu
Bega unawe urimo kubakwa urufatiro rwawe kuri Kristo Yesu. Haba hasigaye rero gutekereza umuntu muzabana ko nawe agomba kuba nawe afite inyubako iri kuri Kristo Yesu. Akaba ari umuntu w'imico myiza, umuntu wubaha Imana kuko nawe uyubaha. Hanyuma kandi bya bice bitatu nabyo ukaba ugomba kubyitaho. Umubiri ugomba kuba wubatse neza, ubugingo amaranga mutima ye n'ayawe ugomba kubyitaho cyane, ayawe agomba kuba yubatse warabyitayeho, ukareba ibijyanye n'ibikomere, niba Kristo yaragukijije ibikomere, kuko iyo muhuye ufite ibikomere hari ukuntu bitagenda neza. Bisaba rero ngo ubanze nawe usabe Kristo agukize, hanyuma mu guhitamo nanone urebe nanone umuntu ushobora nawe kuzagirira umumaro kuri urwo ruhande. Mu mwuka nuko muba mufite kuramya Imana ari wowe ari n'uwo muzashakana, urwo rugo rero rukazaba rwiza. Ubitekereze ku ruhande rwawe urebe ko byubatse neza, hanyuma nujya guhitamo uzarebe ibyo bice bitatu byose. Umubiri ugomba kuba wubatse neza, kandi na cya gice cy'ubugingo n'icy'umwuka byose bimeze neza. Ibyo bintu nubigenzura rero, hanyuma hakazamo n'urukundo, uzatangira urwo rugendo Yesu azagufasha. Ikintu nshaka kongeraho, nakigiye kuri Iberi kandi Imana impa umugisha, arakoze guharanira nawe kubaka umuryango mwiza. Mu kurambagiza harimo najyaga nibaza impamvu abantu badatekereza ibintu kimwe, batareba ibintu kimwe kandi basengera ahantu hamwe. Nuvuga ngo abantu bashobora kuba bari mu rusengero rumwe, mu idini rimwe, ariko umwe azi ko urugo arakaramata, ari byo yakiriye mu mutima, undi avuga ati no, ndabipima n'ibyanga ndavamo. Urumva deja abo bantu batangiye batareba hamwe, badafashe n'umuryango kimwe. Rero icyo kintu kirafasha ku bajene, kandi ibyo ngibyo icyo nibwira nuko biba byiza no gutangira kubiga. Kuko umuntu ujya kubwira ngo naragukunze, mwagombye kuba mumaranye iminsi mwubaka ubucuti busanzwe. Kuko mwibuka ko turi Abanyarwanda, kandi hari igihe imyaka yo gushaka iba yarageze wishakira no gushaka. Sibyo? Noneho rero namaze kumenya ngo urashaka kuzanshaka, ngira inyifato, ushobora kuguhishamo, ariko nta jambo urashyirayo. Niyo mpamvu abahungu, abasore bafite amahirwe menshi, wemere kugenzura umuntu utarashyiraho ijambo. Mwirinde no gushyiraho amagambo vuba, kuko bituma bukomeretsa abantu benshi. Ugashyiraho ijambo ejo ukariva kandi muri abarokore. Rero ufite umwanya wo kuganira n'umuntu musabanye bisanzwe, ariko ukumva icyerekezo cye. Urugero ni umuntu uvuga ati njyewe sinshobora gutura mu Rwanda, nawe ukaba urimo kuvuga ati njyewe ni mu Rwanda mpaka Yesu aje. Urumva deja muratandukanye. Hari ibintu byinshi mwareberaho mukumva ko byibuze mufite imirebere kimwe y'ibintu. Hari undi muntu ari mu rusengero ariko ibibazo bivutse by'ubuzima bisanzwe ahita yiyaranja. Iyo asengeye umwana ntakire ahita ajya mu twita abaganga ba Kinyarwanda kugira ngo tubitabe agatifuza, ariko tubizi ko ari umupfumu. None uwo muntu muragendanye, hari ubutunzi bwe uko abujera Imana ibifitemo ijambo, uri nta jambo ibifitemo. Ni byiza ubundi ko mwenda guhuza mwene ibyo bintu, bizabafasha kugira urugo ruryoshyemo ukuntu, kandi mufite uburyo biroroshye kubivugana, cyane cyane utarashyiraho ijambo. Murakoze. Hari ikibazo cyo bari babajije ngo iyo umwe yemera kuboneza urubyaro undi atabyemera mubigenza mute? Cyane ubundi ntekereza ko ibintu byinshi bikemukira mu kuganira. Komeza mu biganireho nk'uko madamu yavuze, mu bugwaneza kugeza igihe muzagerera ku mwanzuro. Hanyuma niba umugenzi wawe atarimo kubyumva, ngira ngo niyo mpamvu pare na marene babaho. Yewe se hari undi muntu yakumva, gerageza uwo muntu nawe mubiganireho, niba mwamuganiriza umugisha inama. Ngewe nemera ko na medicine yavuye ku Mana, ni impano y'Imana. Mujyane kwa muganga nabwo mubiganireho, ahari muganga wazamwumva. Nyura mu nzira zose kandi unasenga kugeza igihe uzagerera ku mwanzuro mwiza. Kimwe mu byo Satani akoresha ni uguca intege. Kirazira gucika intege ugihumeka, ejo bizaba byiza kuruta uyu munsi. Urakoze. Reka dusenge, reka dufatanye ugire icyo ubwira Imana. Twese turasa neza,
twiteguye kubona Imana mu miryango yacu niyo mpamvu turi hano umuntu wabisezeyeho udategereje ibyiza ntabwo ari hano ariko twese bari hano twizeye impinduka y'ubumana niyo mpamvu twaje kugira ngo urugo rwiza rushobore kuba rwiza cyane urwiza cyane rukomeze kuba rwiza cyane kandi urubi rukire nizera Imana y'ibitangaza nizera Imana ifite imbaraga zo kuzura n'ibyapfuye nizera Imana ifite imitima yacu mu kiganza cyayo ishobora gukora umurimo muri twebwe kuko yawukoze mu mutima w'uriya mupapa pasiteri watuganirije reka twisengere wihereho fokasi ibe kukuvuga ngo Mana umugambi wawe icyo nyifuzaho ni iki muri uru rugo dukure amaso gatoya kubo twashakanye tugaruke ku Mana yacu Mvuga Imana uranyifuzaho iki shoboza data turi hano ku bwawe wakoze kudutegurira ibihe byiza kuko umuryango ari ntasimburwa mu maso yawe twese uratuzi uzi ko ingo zacu zimeze ingo nziza turazigushimiye kubera induru y'ibibi tujya twibagirwa kugushimira abagabo beza bari muri iki gihugu babereye urugero generasiyo zikurikiraho twibagirwa gushimira abagore beza abaye urugero rwiza tureberaho ariko urakoze urakoze mwami w'abami kubwa imiryango wubatse urakoze kubwa abagabo wahaye kukumenya no kubakana nawe urakoze kubwa abagore wahaye kukumenya no kubakana nawe nubihererwa icyubahiro urakoze kuba afite ishyaka n'umwete wo gukangurira imiryango ko yamera neza ababisengera ababitegurira babitangamo ubutunzi bwabo n'impano zabo turabigushimiye twongeye kandi kukuzanira ibisa nk'ibinaniranye ibisa nk'ibyatunaniye ibiduteye intimba n'amarira turabikuzaniye kuko tuzi ko ushobora byose we waduhaye Kristo birakoroye guhindura ingeso z'umugabo birakoroye guhindura ingeso z'umugore birakoroye kugera ibwina naho tutazi wowe ubasha kugera mu mizi n'umuzi wamuteye kuba umusambanyi bidashira mu muzi wamuteye kuba umunyamushiha n'ubugugu bikabije n'ibindi bibi byose wowe ubasha kugera mu muzi reka muri iri teraniro ako kagozi gacike burundu mu izina rya Yesu buri muryango wose uhagarariwe abatwumva n'abazatwumva hanyuma reka imbaraga zawe zigereyo ibyananiranye ibyo twananiwe dushyiraho amahame dushyiraho ingamba dushyiraho ibiganiro tuvuga ngo ni communication tuvuga ngo ni ugusohokana reka ibitarashobotse mu bwenge bwacu mu mbaraga zawe zitagira akagero bihinduke ibishoboka nyagora ku ngoma turasenze ngo tuzongere guhura twongewe ubuhamya twongewe amashimwe abagore bashobora guhagarara bagahamya nk'uko ababyeyi bahamije abagabo bashobora guhamya bagahamya ko wabagiriye neza ukubakana nabo ibyo turabyizeye kandi tugaruka imbere yawe tudafite ikimwaro n'isoni kuko twabonye ubikora nuhabwa icyubahiro uw'umugisha buri muntu wese witanze umugisha abakozi bawe Jackie na James bateguye ndetse na Pastor Desire na Madamu ubagirire neza nyagora ku ngoma ineza yawe ikomeze kubatana natwe twese mu izina rya Yesu dusenze amen.